uburyo Imana irinda isezerano. Muri make isezerano ni ubutumwa uhabwa bw'icyo uzabacyo cyangwa se bw'icyo uzagirwacyo cyangwa se bw'icyo uzahabwa. Isezerano rero ushobora kurihabwa n'umuntu. Hari igihe abantu batanga isezerano hari ubushobozi bafite bugacya ku muntu byahindutse bigatuma rya sezerano ridasohora. Ikindi ni uko umuntu ashobora kuguhereza isezerano mubanye neza, ejo bugacya byahindutse umuntu yabaye undi muntu, rya sezerano ntarisohoze. Ariko nyemerera kano kanya wumve uburyo Imana irinda isezerano mu izina rya Yesu Kristo. Abantu benshi batekereza yuko kuvugana n'Imana cyangwa se guhabwa isezerano n'Imana bikuraho intambara, ariko reka icyo ngicyo ngigukuriraho mukozi w'Imana, wowe ukurikiye iyi video, nagira ngo nkuvanireho ibyo byiyumviro byawe. Ntabwo kuvugana n'Imana guhabwa isezerano bikuraho intambara, ntibikuraho kugeragezwa, ahubwo ubwabyo nabyo bigira intambara ziza zisanga n'ubundi izo wari wifitiye. Imana yavuganye n'Abisiraheli kubakura mu gihugu cya Egiputa ikabajyana i Kanani, kuva muri Egiputa ukagera i Kanani rwari urugendo, kugira ngo bagere i Kanani bagombaga guhura n'impinduka. Ikizakubwira kuri mu isezerano ni uko uzahura n'impinduka zo mu rugendo rugana mu isezerano. Impinduka zo mu nzira zishobora kuba nziza, zishobora no kutaba nziza, kuko inzira yose igira ahamanuka, igira ahazamuka, igira amadodani, igira amaferuje, igira ibinogo, igira mbese igira hanyerera. Inzira iyo ari yo yose igira ibice bitandukanye. Rero n'inzira cyangwa urugendo rujya mu isezerano narwo nuko nguko rumeze. Mbere yuko ujya no gusenga birukana abadayimoni, banza umenye ibyo uri kurwana nabyo uyu munsi. Ese intambara ndimo ziriho ziraturuka ku Mana, ziraturuka ku isezerano, ziraturuka kuri Satani, cyangwa ziraturuka kuri jyewe ubwanjye? Kuko intambara turwana nazo ziri amoko atatu. Hari ibigeragezo duhura nabyo ari Satani wabidutambitse kugira ngo atubuze kwinjira mu mugambi w'Imana. Ibigeragezo bya kabiri ni ibigeragezo umuntu yikururiye. Ibigeragezo umuntu yikururiye uko byagenda kose ashobora kubabarirwa kubw'amakosa yakoze, Imana ikamubara nk'umukiranutsi, ariko intambara z'ingaruka z'ibyo yakoze agahura nazo. Urugero, Dawidi yaguye mu byaha, Imana iramubabarira ubwo yari amaze gusambanya umugore wa Buriya, amaze no kumwicishiriza umugabo, ajya kuririmba Zaburi y'agahinda y'imbabazi ya 51, aravuga ngo Mana umbabarire kubw'imbabazi zawe, kubw'imbabazi zawe nyinshi usibanganye gukiranirwa kwanjye, unyuhagire rwose. Asaba imbabazi muri iriya Zaburi, Imana iramubabarira. Ariko ingaruka z'ibyo Dawidi yari yaraguyemo zaje kuba akarande ku bana be. Intambara za gatatu ni intambara zituruka ku Mana, zituruka ku masezerano cyangwa se kuki Imana yavuganye natwe. Izi ntambara nubwo wasenga ushinze umutwe, nubwo wajya mu butayu, nubwo wasengera hameze gute, ntago zivaho misiyo y'Imana itaragerwaho. Imana ihimbazwe cyane. Imana rero igirinda isezerano kandi karinda n'uwo yaribwiye kugira ngo hatazagira ikirikoraho ritarasohora. Niyo mpamvu uyu munsi wa none wikita ku byimbyo ngibyo uri kubona, wikita ku makuba, wikita ku ntambara, wikita ku magambo, ahubwo ita ku ijambo Imana yavuganye nawe. Wikita ku bwishi bw'ibyo uri kubwirwa, ahubwo ita ku gukomera ku ijambo Imana yakuvuzeho. Wikita ku myaka umaze, ita ku isezerano Imana yavuze. Uwo bita Sara, haleluya, ndanezerewe kubwira ijambo ngiye kuvuga. Uwo bita Sara yahawe isezerano risohora yarameze imvi. Imana iramubwira ngo nzaguha urubyaro, nzakugira nyirakuruza w'amahanga menshi kandi abami bakomeye bazakomoka kuri wowe. Sara arakura, isezerano riratinda, riranamugerageza, aza kurihurira n'amagambo, arimereramo imvi. Ariko igihe ryasohoraga, ntabwo Isaka yavukanye imvi. Uyu Petero arankije ngo Herode ngo aramufata amushyira muri gereza aramuboha, ngo agira ngo azamushyira abantu mu gitaramo Pasika irangiye ngo yongera anezeze Abayuda. Bibiliya iratubwira ngo icyo ku murongo wa cumi na kabiri, ku murongo wa gatandatu haravuga ngo Herode araye ari bumusohore. Ngo iryo joro Petero yari asinziriye hagati y'abarinzi aboshwe, ngo ariko marayika w'Uwiteka amanuka mu ijuru ngo araza muri gereza, araza mu nzu y'imbohe,
ngo muco waka muri iyo nzu marayika ngo araza asanga Petero araboshwe yaraboshwe n'iminyururu yarameze nabi imbavu zari zarireze kubera ingoyi marayika ngo araza mukoma mu mbavu arangije ngo aramubwira ngo byuka n'ingoga ako kanya arabyuka amaze kubyuka marayika ngo aramubwira ngo kenyera umwitero wawe unkurikire akenyera umwitero yambara umukandara akweta inkweto ngo aramukurikira inzugi zose zigenda zikingura bene data mukurikiye iyi video nta kindi cyari gutuma Petero acika uyu munyururu uretse ijambo Imana yari yaramuvuzeho uyu mwami yaricaga ikigaragaza ko yicaga nuko Yakobo yari yaramwishe bikemera marayika aramusohora amaze kumusohora ngo yabonaga ari ibyo ari kurota mu nzozi ariko ngo ageze hanze marayika musizaho ngaho ngo ahita amenya neza asobanukirwa yuko Imana yohereje marayika wayo araza mukura mu nzu yimbohe Imana ihimbazwe uyu munsi wa none rero nagira ngo nkumenere ibanga niba warurizi cyangwa se utarurizi ariko iki kintu ugikonteho iki kintu kigumeho Imana irinda isezerano irihagararaho gusenga everyday gusenga buri munsi nusenga uzanesha none gwa usenga uzaneshwa senga Rekanga shuhuze nshuti ya gusenga everyday nizere ko umeze neza kandi nimba uri mu bibazo wihangane ibihe bizahinduka mu bisanzwe muri kumwe nanje Imana yakiza Edouard abari mu Rwanda twasubiye tubabwira ngo Imana ibahe umugisha abari mu biyaga bigari mumva ikirundi n'ikinyarwanda ndetse n'ikinyamurenge tubabwira ngo shalom shalom turakunda cyane mu nshuti zacu abari mu Burayi turasuhuje abari muri Aziya turasuhuje abari muri Rusiya turasuhuje abari muri Amerika turasuhuje tubabwira ngo Imana ibahe umugisha ni gusenga Buri munsi nusenga uzanesha ariko n'ubwo no gusenga uzaneshwa Imana ibaho umugisha rero nkuko ubona kuri kamera gusenga yitwe kumwe n'umukozi w'Imana watangira wibwira abantu urinde urumuntu ki Murakoze cyane nange ndabashuhuje mwese mu izina rya Yesu abakurikiye gusenga everyday amazina rero ndi pastor Munyemana Prote nkabashimye Imana kubwo kuza kubana namwe aho muri hose muhabwa umugisha Imana ubwo umugisha rero watangira gusenga Imana Mana uri mwiza cyane kandi ubereye mwiza abantu bose bagutegereje turagushimiye ko waturemye kandi ukaturemera kugira ngo tube mwise tuguhesheje icyubahiro uyu ni umwanya mwiza uduhaye kugira ngo tuganire ijambo ryawe n'abantu bawe turakwinginze kugira ngo ubane n'imitima yose y'abantu bagiye kumvira ijambo kandi nk'uko ijambo ryawe ritajya rimanuka ngo rigende gusa ahubwo risiga rigeze icyo rikora umuntu wese ugiye kumvira ijambo ahindurirwa amateka naryo mu izina rya Yesu amen amen twatukwakiye kugusenga ibituguhaye gatatu tukagusenga everyday murakoze cyane amahoro y'Imana abane namwe mu izina rya Yesu Kristo reka nongere mbasuhuze kandi mbifurize amahoro y'Imana abakurikiye gusenga everyday aho muri hose abadukurikiye muri mu gihugu cyacu cy'u Rwanda abadukurikiye muri Amerika abadukurikiye muri ku mugabane wacu wa Afurika abari muri Australia abari muri Asia n'ahandi hose mudukurikiye muri muhabwa umugisha mu izina rya Yesu Kristo ndi Munyemana Prote ngira ngo nabibwiye mpawe umugisha n'Imana wo kuza kuganira namwe ijambo ry'Imana munyemerere tumaze gusenga dusome hanyuma twumve icy'Imana iganira natwe aya masaha mu izina rya Yesu turifashisha ijambo ry'Imana dusanga mu butumwa bwiza bwa Yesu uko bwanditswe na Matayo ibice byaho 16 hanyuma turasoma no murongo wa 18 dusome mu izina rya Yesu haravuze ngo nanjye ndakubwira yuko uri Petero kandi kuri urwo rutare nzorwubakaho ishengero ryanjye kandi n'amarembo y'ikuzimu ntazorishobora amen nsomye bibiliya y'ikirundi ariko ntekereza yuko birumvikana tugiye kuganira ku ijambo ry'Imana rifite umutwe cyangwa insanganyamatsiko ivuga ngo uburyo Imana irinda isezerano uburyo Imana irinda isezerano reka tubanze turebere hamwe ngo ese isezerano ni iki muri make isezerano ni ubutumwa uhabwa bw'icyo uzaba cyo cyangwa se bw'icyo uzagirwa cyo cyangwa se bw'icyo uzahabwa isezerano rero ushobora kurihabwa n'umuntu urugero nk'abantu bajya bahabwa inka cyangwa se batanga inka hari ukuntu babaga bariho baganira umuntu akagukunda
cyangwa ukaba ushobora gukora ikivugo cyangwa se ari ikindi kintu ukoze umuntu akagukunda yarangiza ati nguhaye inka iyo yakubwiraga ngo nguhaye inka ntago uwo munsi wabaguye cyuye ntiwavagaho uyijyanye ahubwo wabaga uhawe isezerano ryo kuzahabwa inka kuko hagati yuko iryo sezerano risohora hari nibyo wabanzaga gukora harimo kujya gukura ubwatsi hanyuma wava gukura wajya gukura ubwatsi bakaguha umunsi wo kuzakuzanira ya nka iryo ngiryo ni isezerano ry'inka abantu rero bajya bahabwa amasezerano n'abantu akenshi abantu ntibayasohoze kuko abantu ntago bafite ubushobozi bwo guhagarara ku isezerano cyangwa se kuririnda rimwe na rimwe abantu bashobora kwivuguruza ntibasohoze isezerano bahaye abandi bantu ikindi gituma abantu badasohoza amasezerano uruko rimwe na rimwe hari igihe abantu batanga isezerano hari ubushobozi bafite bugacya ku muntu byahindutse bigatuma rya sezerano ridasohora ikindi nuko umuntu ashobora kuguhereza isezerano mubanye neza ejo bugacya byahindutse umuntu yabaye undi muntu rya sezerano ntarisohoze ariko nyemerera kano kanya wumve uburyo Imana irinda isezerano mu izina rya Yesu Kristo haleluya Imana ihabwe icyubahiro cyane reka mbahe urugero rwiza cyane abasirikare murabazi nanjye ndabazi Iyo umuntu ajya mu gisirikare akimara kwambara imyambaro y'igisirikare ntago bamuha abasirikare wo kumurinda niyo umuntu yari generali afite abasirikare bamurinda igihe kikagera akaba umudemobe cyangwa se agasezererwa mu ngabo kubwa izabukuru cyangwa se no kubwa impamvu zitumye atagikomeje kuba generali mu ngabo za ngabo zamurindaga ntabwo azijyana ahubwo zihabwa cyangwa se zijya kurinda uwamusimbuye kuri wa mwanya ibi bishatse kuvuga iki bishatse kuvuga yuko amareta atarinda umuntu ahubwo amareta arinda icyo bakugize cyo cyangwa se arinda izina baguhaye nibyo baguhaye inyenyeri ku rutugu ari bwo baguha abasirikare bo kukurinda wataha ba basirikare ntubajyane waje mu gisirikare uri umuntu utashyura umuntu ariko nyamara ntukirinzwe bivuga ngo si wowe barinda ahubwo barinda cya kintu bagushyize ku rutugu rya zina baguhaye niryo ririndwa bishatse kuvuga iki bishatse kuvuga ngo niba Imana iguhaye isezerano Imana irinda iryo sezerano iyi Imana itaraguha isezerano ushobora gupfa nk'uko abandi bose bapfa umurozi yakugiraho ububasha akakurangiza bagutegera mu nzira bakakurangiza n'ibindi byose bihiga ubugingo bwawe bishobora kugushobora bimwe bishobora kuza bikagukura mu byizerwa bikagukura mu byiringirwa ariko iyi Imana yaguhaye isezerano rya jambi kuvuzeho kuko iyi Imana ikuvuzeho ijambo iryo jambi kuvuzeho hari icyo rigiye kukugira cyo icyo rero Imana ikugize cyo gihabwa n'abamarayika bo kukirinda Imana ihabwe icyubahiro nanezerwa cyane iri jambo rikurikiranywe n'abantu bavuganye n'Imana icyo Imana yavuganye nawe kirarinzwe ibyo abantu bavuganye nawe ntago bigeze babisohoza kuko ntibafite n'ubushobozi bwo kurinda ibyo bavuze hari abavuze ngo bazakugirira nabi uyu munsi bamwe banagusize ku isi baratambuka ntabwo ibyo bigeze baguhigaho baguhigiraho ntibabikoze n'abakwatuye ibintu byiza n'abagusezeranyije byiza benshi byarabananiye ariko icyo Imana yavuganye nawe ikigaragaza ko kizasohora nubwo uyu munsi cyaba kitazasohora nuko Imana ikurinze kandi kuburinzwe ni ikimenyetso simusiga kigaragaza ko ibyo Imana yavuganye nawe bizasohora kuko iyo Imana ivuze ijambo ku muntu iraririnda kandi karinda n'uwo yaribwiye kugira ngo iryo jambo rizamusohoreho Imana ihabwe icyubahiro Imana yigeze kubaza Yeremiya mu gice cya mbere umurongo wa 11 iramubaza ngo Yeremiya urareba iki Yeremiya abwira Imana ngo ndiho ndareba inkoni y'umurinzi Imana iramubwira ngo iyo nkoni niyo ndindisha ijambo navuze niyo ndindisha isezerano nahawe umuntu kugira ngo hatazagira ikirikoraho kitazasohora bishatse kuvuga ngo icyo Imana yavuganye nawe kirarinzwe wihungabanywa n'ibyo uri kubona wihungabanywa n'ibiri kugutera ubwoba wikumva amagambo y'abantu ngo utesha agaciro ijambo ry'Imana ibyo abantu bavuze ntago bijya
kubikunda kuko nabo na abanyantege nkeya nabo bahabwa kuramuka n'Imana ariko cy'Imana yavuganye nawe uko byagenda kose kizasohora ku buzima bwawe mu izina rya Yesu Imana ihabwe cyubahiro nahoze nsoma ijambo ry'Imana mu gitabo cyo kuva ibice byaho 25 umurongo waho wa 21 ndebe ukuntu uwo bita Isaka no mugore we Rebeka bahawe isezerano ryo kubyara hanyuma bimera nkaho kubyara bitinze ndetse igihe kiza kugera Imana isohoza isezerano Isaka aratwita ariko mu gihe yaratwite mu nda ye ngo ntibyagenda neza ngo aza kumva hari ibintu biri kurwanira mu nda ye umugabo we ngo ajya gumusengera Imana ngo arabaza ngo ni ibice biri kuba ku mugore wanje ariko Imana iraza iramubonekera uyu mugore iramubwira ngo munda yawe harimo amahanga abiri harimo gakuru na gatoya kandi gatoya azaba mukuru kurusha gakuru ahubwo gakuru azaba umugaragu wa gatoya yushajwa ngo Imana ihaye isezerano umwe muri aba bana ryo kuba mukuru undi imuhaye isezerano ryo kuzaba aciye bugufi uwahawe isezerano ryo kuba mukuru ninde ni gatoya ari wende ari we Yakobo uwahawe isezerano ryo kuba mutoya ninde kandi ari we mukuru ni Esau iri jambo Imana yaje kuri hagararaho nubwo uyu mwana ryaje kumugerageza ariko ni nako bikwiye kugenda abantu benshi batekereza yuko kuvugana n'Imana cyangwa se guhabwa isezerano n'Imana bikuraho intambara ariko reka icyo ngicyo ngigukuriraho umukozi w'Imana wowe ukurikiye iyi video nagira ngo nkuvanireho ibyo byiyumviro byawe ntabwo kuvugana n'Imana guhabwa isezerano bikuraho intambara ntibikuraho kugeragezwa ahubwo ubwabyo nabyo bigira intambara ziza zisanga n'ubundi izo wari wifitiye Imana ihabwe icyubahiro uyu Yakobo yaje guhura n'urugamba ubwo yari amaze kugabana umugisha w'abana bakuru biba ngombwa ko acika akora urugendo ajya kwa nyirarume Labani agezeyo nayo naho ahahurira n'ingorane ahahurira n'amakuba arakora aranyagwa arambagiza umugeni yaramukwa bamuzanira utari we barongera baramubwira bati nundi nawe uramukorera biba ngombwa ko akora nawe aramukorera amaze kumukorera abura ibyo kubatungisha sebukora aramubwira ati nuko ugomba kunkorera ukabona nibizatunga umuryango wawe arakora amara imyaka 20 ari wapagasa kwa nyirarume ari nawe sebukwera abane ibyo yakoreraga byose agenda abiriganywa ariko ikintu cyananizaga uyu mwana cyananizaga uyu musore cyangwa uyu mugabo Yakobo ni isezerano yari yarahawe kuko ubundi isezerano ry'Imana nibica mu mpaka turyite gutyo Ikimana yavuze ntago kimanuka gutyo hari inzira kigomba kunyura kandi kirahigwa kirashakishwa kugira ngo kitazakugeraho ariko kuko kirinzwe kuko gihagazweho Imana igishakira inzira bikageza igihe kizakugeraho Imana ihimbazwe cyane uyu nguyu Yakobo byasobanuraga umuriganya aza kunyura mu makuba aza kunyura mu ngorane aza kunyura mu bintu byinshi ariko kugeza ku rwego inzira zaje gucika ahindurirwa izina ubwo yaciranaga na marayika w'Imana ijoro ryose biza kurankira marayika mubaje atubundi witwa nde aramubwira ngo nitwa Yakobo bisobanura umuriganya arangije aramubwira ngo guhera uyu munsi ntago uzongera kwitwa Yakobo bisobanura umuriganya ahubwo wiswe Isiraheli bisobanura ubwoko bukomeye bw'Uwiteka Imana ihimbazwe cyane hari inzira rero yari yaragoye uyu musore kugira ngo agere ku cy'Imana yamuvuzeho njya nkunda kubwira abantu ngo iyo utaramenya uwo murwana ukware ntumenya aho ukubita hari igihe ukubita hejuru kandi uri kurwana n'ubana n'ubumuga rw'ubugufi cyangwa se babandi bibiliya yita ngo ni ibikuri ugakubita hejuru kandi uri kurwana n'igikuri niyo utaramenya ibyo usengera ntumenya uko usenga hari igihe usenga ushima ugashima nta kintu ufite Imana yakureba ikabona wibereye mu buzima bw'amashimwe kandi wakagombye kuba uriho usenga ubwira Imana ngo wampaye hakaba n'igihe usenga wirukana abadayimoni kandi nta dayimoni ihari ahubwo uri mu nzira uriho ujya mu isezerano hakaba n'igihe usenga ubwira Imana ngo mana wampaye kandi ibyo usaba biri iruhande rwawe icyo nshaka kuvuga n'iki no mu masengesho menya ibyo usengera Yakobo ibyo yahuye nabyo byose ni isezerano ryamugeragezaga nta dayimoni zari ziri mu nzira ye
Imana yavuganye n'Abisiraheli kubakura mu gihugu cya Egiputa ikabajyana i Kanani, kuva muri Egiputa ukagera i Kanani rwari urugendo kugira ngo bagere i Kanani bagombaga guhura n'impinduka. Ikizakubwira kuri mu Isezerano ni uko uzahura n'impinduka zo mu rugendo rugana mu Isezerano. Impinduka zo mu nzira zishobora kuba nziza, zishobora no kutaba nziza, kuko inzira yose igira ahamanuka, igira ahazamuka, igira amadodani, igira amaferuje, igira ibinogo, igira mbese igira hanyerera. Inzira iyo ari yo yose igira ibice bitandukanye. Rero n'inzira cyangwa urugendo rujya mu Isezerano narwo nuko nguko rumeze. Mbere yuko ujya no gusenga birukana abadayimoni, banza umenye ibyo uri kurwana nabyo uyu munsi. Ese intambara ndimo ziriho ziraturuka ku Mana, ziraturuka ku Isezerano, ziraturuka kuri Satani, cyangwa ziraturuka kuri jyewe ubwanjye? Kuko intambara turwana nazo ziramoko atatu. Hari ibigeragezo duhura nabyo, ari Satani wabidutambitse kugira ngo atubuze kwinjira mu mugambi w'Imana. Izo ntambara ziturutse kuri Satani Yesu yazisobanuyeho, abwira abigishwa be, arababwira ngo mbatumye nk'intama mu masega, ariko mbahaye ubutware bwo kwirukana abadayimoni bose no gukiza indwara no gukandagira inzoka na sikoropiyo n'imbaraga zose z'umwijima, kandi nubwo mwarya igihumanya ntacyo kizabatwara. Bishatse kuvuga ngo ibigeragezo biturutse kuri Satani tubifiteho ubutware, nuko byirukana mu butware duhabwa ijambo rya Kristo wadutumye. Ibigeragezo bya kabiri ni ibigeragezo umuntu yikururiye. Ibigeragezo umuntu yikururiye uko byagenda kose ashobora kubabarirwa kubw'amakosa yakoze, Imana ikamubara nk'umukiranutsi, ariko intambara z'ingaruka z'ibyo yakoze agahura nazo. Urugero, Dawidi yaguye mu byaha, Imana iramubabarira ubwo yari amaze gusambanya umugore wa Buriya, amaze no kumwicishiriza umugabo, ajya kuririmba Zaburi y'agahinda y'imbabazi ya 51, avuga ngo Mana umbabarire kubw'imbabazi zawe, kubw'imbabazi zawe nyinshi usibanganye gukiranirwa kwanjye unyuhagire rwose. Asaba imbabazi muri ya Zaburi, Imana iramubabarira. Ariko ingaruka z'ibyo Dawidi yari yaraguyemo zaje kuba akarande kubana be. Rero ibyo wikururiye uko byagenda kose ushobora kwibabarirwa n'Imana ukaba umukiranutsi n'ubugingo ukabubona, ariko ingaruka z'ibyo wijanditsemo uko byagenda kose zikugeraho. Intambara za gatatu ni intambara zituruka ku Mana, zituruka ku masezerano cyangwa se ku Imana yavuganye natwe. Izi ntambara nubwo wasenga ushinze umutwe, nubwo wajya mu butayu, nubwo wasengera hameze gute, ntago zivaho misiyo y'Imana itaragerwaho. Imana ihimbazwe cyane. Rero turi ku ijambo rivuga ngo uburyo Imana irinda isezerano. Imana irinda isezerano yahaye umuntu. Yavuganye na Dawidi amagambo akomeye, iramubwira ngo mu muryango wawe ntago hazigera haburamo umuyobozi. Hari amakosa yagiye akorwa n'abuzukuru n'abana ba Dawidi bagiye bamukurikira ku ngoma, aho Imana yajya kubahana ikibuka rya sezerano yahaye Dawidi. Ndabyibuka iyo usomye ijambo ry'Imana, nk'iyo usomye umuhungu wa Salomo witwa Rehobowamu uko yaje kuyobora nabi akajya kugisha inama urungano, Imana ishaka kumuca ku ngoma, ishaka gutwara ubwoko ngo ibuhereze undi muntu abuyobore, ariko yibuka isezerano yahaye nde, yahaye Dawidi. Bituma Imana yigarura igira icyo ikora ku bw'uyu mwami Rehobowamu kubw'icyo yari yaravuganye na Dawidi. Icyo Imana yavuganye rero nawe nta kintu kizaba, witerwa ubwoba n'amakuba, witerwa n'intambara, witerwa ubwoba n'ibigeragezo. Bibiliya iravuga muri Zaburi ya 34 umurongo wa 20, haravuga ngo amakuba n'ibyago by'umukiranutsi ni byinshi. Ntabwo bivuze ngo ni bike. Amakuba n'ibyago by'umukiranutsi ntibigira umubare, ni byinshi. Ngo ariko Uwiteka mukiza muri byose, kandi ngo arinda amagufwa ye ngo hatagira na rimwe rivunika. Imana ihimbazwe cyane. Imana ibwira Mose ngo jya kuvana ubwoko bwanjye mu gihugu cya Egiputa. Mose atangira kuzana intege nkeya, atangira kuvuga ngo ntago byakunda Farawo twarabanye ndamuzi, ariko Imana iramubwira ngo genda nzabahana nawe. Mose ati se nicyo kigizagaragaza ko uzabana nanjye, nzagenda mvuga ngo iki? Ariko icyo Imana yari yavuganye nawe
yari yamubwiye ngo genda, Imana ivuze ngo genda, iba yamaze guharura inzira uzanyuramo. Haleluya. Niba Imana ivuganye nawe shyira mu bikorwa. Niba wamaze kumenya ko ari yivuze, hagarara ku cy'Imana yavuganye nawe, nayo irinzi iryo sezerano. Ntago uzahura n'amakuba kuko wubahirije cy'Imana yavuze. Imana izabihagararanye nawe mu izina rya Yesu Kristo. Imana ihimbazwe cyane mu izina rya Yesu Kristo. Ijambo ry'Uwiteka twasomye mu gitabo mu butumwa bwiza bwa Yesu uko bwanditswe na Matayo ibice 16 umurongo wa 18 ni isezerano Imana yahaye umugabo bita Petero. Uyu Petero yari umwe mu ntumwa za Yesu. Yesu yagiye kumwikurira ku nyanja aramuzana, yari umurobyi, amugira umwe mu ntumwa ze, bakajya bagendana mu bantu babanye na Petero igihe kirekire, mu bantu bagendanaga, mu bantu bakoranye, mu bantu bafite bafitanye na Yesu amateka akomeye. Uyu muntu Petero abamo igihe kiragera, Yesu aza guhamagara intumwa ze arazicaza, arankije arazibaza ati mwebwe mugenda mu makaritsiye hirya no hino mwumva abantu banyitande. Bamwe batangira kumubwira uko babyumva, bamwe bati twebwe tugenda hirya iyo twumva bavuga kuri Eliya, abandi twumva bavuga kuri umwe mu bahanuzi bakomeye wazutse, abandi twumva bavuga gutya. Ariko arabaza ngo none se uretse ibyo mwumva n'abantu, mwebwe tubanye imyaka itatu munyitande? Ngo batangira kuvuga bati tukumva gutya, tukubona gutya, tubona uri uyu. Ariko Petero ngo ahagaze mu mbaraga z'umwuka we, baravuga ngo jyewe nkurikije ibyo wakoze turi kumwe, mbona utari umuhanuzi, ntago wagereranywa n'abahanuzi bandi batambutse, ahubwo jyewe mbona uri Kristo umwana w'Imana. Haleluya. Arangije aramubwira ngo Petero ntiwiyemere, ntabwo ari inyama n'amaraso bivuze icyo kintu. Icyo kintu kuri wowe ntabwo inyama n'amaraso byagishobora, ntabwo bahishura icyo kintu, ahubwo ni umwuka wera w'Imana uguhishuriye ibyo. Aravuga ngo ariko none ubwo wemeye gukoreshwa n'umwuka w'Imana ukagira ihishurirwa rimeze gutyo, nanjye hari icyo nkoze. Guhera uyu munsi ntabwo uzongera kwitwa Simoni bisobanura umwumba w'urubingo cyangwa se urubingo rworoshye, ahubwo wiswe Petero, kandi Petero bisobanura urutare, kandi kuri urwo rutare nzubakaho itorero. Haleluya. Bibiliya y'Ikirundi twasomye yavuze ngo nzarwubakaho ishengero ryanjye. Ishengero n'urusengero n'itorero, nza urwo rutare iryo zina nzaryubakaho itorero, kandi ngo n'amarembo y'ikuzimu ntago yarishobora. Iri ni isezerano uyu mugaragu w'Uwiteka yari ahawe. Imana yari imubwiye ngo n'amarembo y'ikuzimu. Impamvu Yesu yavuze ngo n'amarembo y'ikuzimu nuko nta zindi mbaraga mbi cyangwa zikomeye zifite ubugome kurusha imbaraga z'ikuzimu. Ariko arabwira ngo n'amarembo y'ikuzimu nubwo yazikuka ntago bizakunda, ntago azagushobora, ntazashobora iri torero. Bishatswe kuvuga iki? Icy'Imana yari ivuganye nawe yari imuhaye ubudahangarwa mu isezerano. Rero hari abantu bajya bahurira n'amakuba n'ingorane mu masezerano, rimwe na rimwe bagatangira kunyura ku ruhande. Iyo unyuze ku ruhande kubwo intambara, uba unyuze hirya y'amasezerano. Ntabwo amasezerano avanaho intambara, ahubwo amasezerano azana intambara. Ahubwo banza umenye ngo ndi mu murongo neza. Niba uri mu murongo neza ukaba uri mu isezerano, humura aho ngaho uri muri icyo kigeragezo urimo. N'Imana irahari mu izina rya Yesu Kristo. Imana rero igirinda isezerano kandi ikarinda n'uwo yaribwiye kugira ngo hatazagira ikirikoraho ritarasohora. Niyo mpamvu uyu munsi wa none wikita ku byimbyo ngibyo uri kubona, wikita ku makuba, wikita ku ntambara, wikita ku magambo, ahubwo ita ku ijambo Imana yavuganye nawe. Wikita ku bwishi bw'ibyo uri kubwirwa, ahubwo ita ku gukomera ku ijambo Imana yakuvuzeho. Petero wa kabiri rimwe 19 haravuga ngo nubwo abantu bavuze amagambo twayagwije, ariko dufite ijambo ryahanuwe rirusha yandi yose gukomera. Dufite ubuhanuzi, dufite isezerano Imana yaduhaye. Imana ihimbazwe cyane. Uyu Petero iri sezerano amaze kurihabwa rivuga yuko n'amarembo y'ikuzimu nubwo yazikuka atazashobora izina ahawe. Nyuma yaho hari uwaje kumwibeshaho aramureba agira ngo ni umuntu nk'abandi. Iyo usomye ijambo ry'Imana mu gitabo cy'ibyakozwe n'intumwa ibice byaho 12 guhera ku murongo wa mbere, haravuga ngo umwami Herode ahagurakira bitorero kubagirira nabi, ngo afata Yakobo mwene se wa Yohana ngo amwicisha inkota, ngo ari kumwica ngo abantu bari bonye ngo bakwe
bakoma amashyi baravuga ngo bega abantu bapfa neza we. Herode ngo abonye ko anejeje abayuda ngo ashaka no kwiyongeza Petero. Bibiri yiravuga ngo aramufata amushyira mu nzu y'imbohe. Amuha abasirikare 16 bo kumurinda. Bani imbere, bani nyuma, bandi boso, abandi bane iburyo. Kandi ngo yaraboheshejwe iminyururu ibiri. Kumaboko yaraboshye no kumaguru yaraboshwe. Ariko nubwo Petero yaraboshwe, ntago isezerano yahawe ryari riboshye. Ijambo Imana yamuvuzeho ntago ryari riboshwe ryari ribohowe. Wanasifuye sana. Wikita ku myaka umaze ita ku isezerano Imana yavuze. Uwo bita Sara, haleluya, ndanezerewe kubwira ijambo ngiye kuvuga. Uwo bita Sara yahawe isezerano risohora yarameze imvi. Imana iramubwira ngo nzaguha urubyaro, nzakugira nyirakuruza w'amahanga menshi kandi abami bakomeye bazakomoka kuri wowe. Sara arakura, isezerano riratinda, riranamugerageza, aza kurihurira n'amagambo, arimereramo imvi. Ariko igihe ryasohoraga, ntabwo Isaka yazuye yavukanye imvi. Isaka ntago yigeze avukana imvi, yavutse ntazi afite. Rero nubwo wowe wananuka, nubwo warwara, nubwo wahura n'igisebo, ariko isezerano ryo nta gisebo rifite. Imana ishimwe cyane. Uyu Petero arankije ngo Herode ngo aramufata mushyira muri gereza aramuboha. Ngo agira ngo azamushyira abantu mu gitaramo Pasika irangiye ngo yongera nezeza Abayuda. Bibiliya iratubwira ngo icyo ku murongo wa 12 ku murongo wa 6 haravuga ngo Herode araye ari bumusohore ngo iryo joro Petero yarasinziriye hagati y'abarinzi aboshwe ngo ariko marayika w'Uwiteka amanuka mu ijuru ngo araza muri gereza araza mu nzu y'imbohe ngo umucyo waka muri iyo nzu marayika ngo araza asanga Petero araboshwe yaraboshwe n'iminyururu yarameze nabi imbavu zari zarireze kubera ingoyi marayika ngo araza mukoma mu mbavu arangije ngo aramubwira ngo byuka n'ingoga ako kanya arabyuka amaze kubyuka marayika ngo aramubwira ngo kenyera umwitero wawe unkurikire akenyera umwitero yambara umukandara akweta inkweto ngo aramukurikira inzugi zose zigenda zikingura. Bene data mukurikiye iyi video nta kindi cyari gutuma Petero acika uyu munyururu uretse ijambo Imana yari yaramuvuzeho. Uyu mwami yaricaga, ikigaragaza ko yicaga nuko Yakobo yari yaramwishe bikemera. Nakubwiye ngo Imana itarakuvugaho ijambo ubumeze nk'umusirikare utarahabwa inyenyeri, umusirikare utarahabwa inyenyeri ntanga bahabwa zo kumurinda. Haleluya. Ariko yamaze guhabwa inyenyeri ahabwa abasirikare bamugendaho barinda ya nyenyeri yashyizwe ku rutugu, barinda ryazina, barinda cya cyubahiro yahawe. Iyi Imana rero ivuganye nawe, humura ibyo Imana yavuze, wowe ubwawe urindanywe nabyo. Imana ihimbazwe cyane. Marayika aramusohora, amaze kumusohora ngo yabonaga ari ibyo ari kurota mu nzozi, ariko ngo ageze hanze marayika musize aho ngaho ngo ahita amenya neza asobanukirwa yuko Imana yohereje marayika wayo araza mukura mu nzu y'imbohe. Imana ihimbazwe. Uyu munsi wa none rero nagira ngo nkumenere ibanga, niba warurizi cyangwa se utarurizi, ariko iki kintu ugikonteho, iki kintu kigumeho. Imana irinda isezerano, irihagararaho. Niba hari ikintu Imana yitaho cyane, Imana yita ku isezerano no cyangwa se ku ijambo. Yaravuze ngo imisozi n'imisozi nakemera bikavaho, ijuru n'isi bizarangira, ariko ijambo navuze nta kintu kizarikoraho. Imana ihimbazwe cyane. Mweneda, uyu munsi wa none uriho urahura n'iki? Imana yavuganye nawe iki? Abantu bariho baravuga iki? Uri guhura n'ibimeze gute? Ibyo uri guhura nabyo byose, humura, wowe byakubabaza bikababaza amatwi yawe, bikababaza umutima wawe, ariko ndaguhumurije kubw'isezerano Imana yaguhaye mu izina rya Yesu. Imana ikugirire neza kandi Imana ikwambike imbaraga zo gukomerera mu bigukomereye. Imana ikugirire neza. Icyo ugomba gukora ni iki? Ugomba kubera amaso isezerano ryawe. Abantu bajya bibuka ibyo abantu babakoreye, abantu bakibuka ibyo abantu bababwiye, bakibuka ibyo bavuganye n'abantu, ariko bakirengagiza iby'Imana yavuganye nabo.
Uyu munsi wa none ikintu kizagufasha kwinjira mu isezerano ryawe no kuribona ryasohoye nuko uzaryitaho ukanarisengera. Ikintu cyatumye Yakobo twatangiriyeho tuvuga isezerano rye risohora nuko mama we yari yarakurikiranye ikintu Imana yavuze. Imana yavuganye nawe iramubwira ngo munda yawe harimo amahanga abiri kandi umukuru azaba umugaragu w'umutoya. Iri jambo uyu mugore aribika mu mutima igihe cyose Isaka yahamagaraga abana be yahamagaraga Esau nk'umwana mukuru. Rebeka yabaga hafi kugira ngo yumve niba igihe cyo kuraga cyo gutanga umugabane wahabwaga umwana mukuru muri uyu muryango cyageze kuri Isaka agahora ateza amatwi. Kandi igihe cyaje kugera ngo aramuhamagara, amaze kumuhamagara amubwira ati igihe kirageze nkajya abandi bose bajya ngasanga basogokuruza mu bituro none genda ushakira umuhigo nzanira inyama nguho umugisha. Ako kantu Rebeka yarakumbaga ahagaze hafi aho ahita agenda abwira Yakobo ati hari ikintu Imana yavuganye nanjye kuri wowe. Imana ihimbazwe cyane. Wikibagirwa ibyo Imana yavuze bibere maso ubisengere. Icyo Imana yavuze n'igisohora kizaguhembura. Imana y'amahoro ihimbazwe cyane mu izina rya Yesu Kristo. Dushubije amaso inyuma, Imana yavuganye nawe iki? Uri guhura n'ibimeze gute? Ibyo uhura nabyo byose nta na kimwe gifite ubushobozi bwo gukuraho ijambo ry'Imana. Ijambo ryatubwiye ngo amakuba n'ibyago by'umukiranutsi ni byinshi ngo ariko Uwiteka amukiza muri byose kandi arinda amagufwa ye ngo hatagira na rimwe rivunika. Imana ikugirire neza. Rero twaganiraga kuri iri jambo rifite insanganyamatsiko ivuga ngo uburyo Imana irinda isezerano. Reka turebe abantu bose twavuze. Twavuze kuri Mose, Imana yarinze isezerano rye kugeza ubwo yageze mu nzira atangiye kugira ubwoba iramubwira ngo humura hari igitinyiro cyanjye kikuriho kirinze isezerano. Nyuma abantu bose muzahura badashaka ko winjira mu isezerano bakubona bakikanga bakiruka, iramubwira ageze imbere iti humura wigira ubwoba kubwo isezerano navuga nawe noroye n'amavubi yo kurwanirira umunyamasezerano. Iramubwira ngo ngiye kohereza amavubi kujya imbere agenda ry'abahivi n'abaheti n'abayebusi n'abanyakanahani n'abaferezi imbere yawe. Ariko isezerano navuganye nawe ryo kwinjira Kanani risohore, iryo jambo risanga mu gitabo cyo kuva ibice 23 uhereye ku murongo wa 27. Uyu Yakobo twabibonye uko yaje kugeragezwa ariko Imana igenda imutegurira ama esikariye yo kuzinjira mu isezerano. Murabyibuka ya mu gitabo cy'itangiriro ibice 28 umurongo waho w'10 Bibiliya avuga ngo Yakobo ava aho biti Harani arangije ngo akora urugendo ava Iberisheba agiye Harani akora urugendo ngo aza kugera ahantu araharara ngo kuko bwari bumwiriyeho yari afite ubwoba. Kandi nibyo koko yari ari mu kigeragezo ngo ageze muri iryo shyamba ubwo wabutangiye kumufata ngo aryama muri icyo gihuru. Ariko kuko Imana yari yaravuganye nawe, Imana irangije ngo aryamye asinziriye ngo abone urwego ngo rushinze hasi rukageza umutwe mu ijuru ngo abone abamarayika b'Imana baruzamukiraho bakamanukiraho kandi ngo Imana yari ihagaze hejuru y'urwo rwego. Iyi Imana rero yavuganye nawe igenda ihagarara imbere yawe ikakwibutsa ibyo yagiye ivugana na hari impamba y'urugendo Imana yaguteguriye. Imana ikugirire neza. Rero nagira ngo ngusabe kano kanya usengere amasezerano yawe, ubere maso isezerano ryawe kuko niba hari ikintu Satani atinya kuri wowe ntago ari wowe atinya, wowe uri umuntu usanzwe kuko wowe rwose nta n'icyo mutwaye. Ikigize icyo gitwaye Satani ari nacyo gituma intambara ziguhoraho n'icyo Imana yavuganye nawe. Icyo Imana yavuganye nawe gituma Satani yinjira mu bantu kuguhagurukira no kukurwanya no kukunaniza kugira ngo uce ku ruhande. Ntago rero abantu bakwitayeho aho ubwo icyo Satani yitayeho n'ubushobozi bw'Imana bugushoboje kugera aho isezerano rikugejeje. Imana y'amahoro ikugirire neza. Reka dufatanye dusenge. Aho uri hose birashoboka ko warucitse intege nkeya, warucitse intege kandi Imana yaravuganye nawe ariko humura kuba uri mu ntege nkeya ntibukuraho isezerano. Imana izabana nawe kandi Imana izakugeza ku isezerano. Kandi igihe isezerano ryawe rizasohorera uzabona ko isezerano ridakererwa, ahubwo uzabona ko ari cyo gihe ryari rikwiye kuzira. Reka rero dufatanye dusenge. Niba iki biguteye ubwoba n'amagambo n'ibigeragezo n'amakuba, wisubire inyuma
ahubwo komeza imbere. Umubwiriza yaranditse aravuga ngo muri izo ntambara zose nta gusezererwa kandi iyo usubiye inyuma urapfa. Ikimana yavuganye nawe kiri imbere yawe, ariko Satani ashaka kugusubiza inyuma kugira ngo abone uko akugirira nabi. Reka duhuze umutima dusengera amasezerano Imana yaduhaye mu izina rya Yesu. Mana yacu turongeye turagushimiye. Yeremiya yaranditse muri 23:29 aravuga ngo mbese ijambo ryo witeka ntirimeze nk'umuriro ukongora cyangwa inyundo imenagura urutare. Mana tuzi neza ko ijambo ryawe ridashobora kumanuka ubusa. Yesaya yaranditse muri 55:10-11 aravuga ngo nk'uko imvura na shira giye imanuka ntibisubireyo, ahubwo bikaza bigatosa ubutaka bikameza imbuto bigahereza umwe by'umusaruro, ngo ni nako ijambo ry'Uwiteka rizamera, ngo ntago rizagaruka ubusa, ahubwo rizasohoza icy'Imana yaritumye rikora iby'Imana ishaka. Mana iri ni ijambo rimanukiye mu matwi no mu mitima no ku buzima bw'abantu wasezeranije. Bari batangiye gucika intege kubwo intambara zo mu rugendo, ariko nagira ngo kano kanya umutima wabo uwemeze yuko ikigaragaza ko bari kujya mu masezerano ari uko bahura n'impinduka ziri mu rugendo. Bana n'umuntu wese wari ucitse intege kandi umwongerera imbaraga kandi umugeze mu masezerano. Abafite amasezerano yanetse ageze igihe cyo gusohora, turasenze kugira ngo uyabasohoreze, kandi abari mu nzira berekeza mu gihugu cy'amasezerano abo nabo ukomeze kubana none kubashyiraho igitinyiro, ubahe n'imbaraga zo gukomeza urugendo kugeza igihe bazinjirira mu gihugu cy'amasezerano. None n'iteka ryose uzahora n'amashimwe aturutse muri twe mu izina rya Yesu. Amen. Imana rero iguhe umugisha, komeza utegereze icyo Imana yavuganye nawe, si ikinyoma n'ukuri, kandi kiza asohora. Imana ikugirire neza. Shalom, shalom. Shalom. Imana wabo gusenga FDA tubabwira ngo shobora kuba shobora kubambira ngo gusenga FDA tubisanga tubusaba gukanda subscribe cyangwa gukora sabone kugira ngo ukuzaza ubona ikiganiro cyacu kizagisohoka uzaza ukibona bitagoranye. Rero Imana wabo mugisha cyane ikiganiro, kandi ugisangize inshuti yawe, niba ufite inshuti yawe umwe babiri batatu ubasunikire icyo kiganiro, kandi Imana izaguha umugisha kuko hashobora kuba ari umucuti yawe akizi intege kubwo amasezerano yatinze gusohora. Wamusunika icyo kiganiro ikamusubizamo imbaraga agakomeza urugendo. Imana rero umugisha. Shalom, shalom. Ikiganiro nawe utaha. Gusenga everyday, gusenga buri munsi. Nusenga uzanesha, nunanigwa gusenga uzaneshwa. Senga.